Amabyo. Hello guys, mumeze mute? Tugarutse nka The Sisters Show. Abandi ntabwo bahari, ni njye uhari. Niyemeje kuriza Fiyete muri iyi minsi cyane cyane. Ngiye kumwiyenzaho, ngiye kumukora indi prank. Murabona ukuntu nambaye? Dore n'inkweto ngizi, dore na bag. Yari yasize abiteguye, yari agiye muri salo kwikoresha inzara. Hari ahantu yari agiye kujya. Ngiye kumwiyenzaho asange ntabyambaye, mubwire ko afite indi gahunda. Ubundi tuze turebe ikigiye kuba, nimba hari bwake umuriro ubu, nimba ari burire, nibyo ntazi. Tubitegereze gato gusa. Mwibuke gukora subscribe, share, comment and like. Ubundi mujye mukomeza mwikurikiranire abakobwa banyu, turabakunda cyane. Reka tumutegereze. Nari muvugishije ambwira ko ari hafi kuza, agiye kuhagera. Ndavuga nti reka ngire vuba asange nabirangije. Ubu ngiye kwambara nimeze neza, nicare ubwe nyine ko nari ngiye nari nanze kugenda ntamubwiye nyine atarahagera. Ubundi nahagera ndebe ukuntu bigenze. Kaniyambarire nikokinge naza ankubite, sinzi icyo ari bunkorere. Uranyica noneho. Inkweto se irankwirara. Mbega nigize neza, aranyica ariko. Naza akamvugisha ndakomeza mwihorere. Mwihorere, mbwire ko nanjye nari mbonye gahunda ngiye kujyamo. Ubundi ndebe ikintu ari bunkorere. Kiki. Mwayibonye ariko. Ntabwo nabura kuko ntabwo binkwiriye, mutabibona mutacishamo ijisho. Kuko we aranduta, njyewe yambayeho nini nini. Ibintu bye byose byari kugenda, yari yateguye, yari yanabigoroye, nabipfunyaritse, ubwo aranyica ariko nabimugorora nanone naza. Guys, mutegerezeho gatoya, ariko bari hafi kuza, nagatinda. Yahageze hepfo gato, yari hafi kuhagera, ubwo yari hafi kwinjira. Ndamwumvise guys. Yego, amanese ko wambaye ikanzu ndi bwambare. Shaka amari vayo ukoremo mani. Vayo ukoremo ngiye kwambara. Urisuriseriye. Nese ngiye nyambaye urajya wongere nambaye ubusa. Reka. Uzi ko nandenze. Nasa n'ikanzu ngiye kwambara niyo wambaye. Nese ngiye nambaye. Gira vuba mani, nabyutse nkabura icyo kwambara uryamye. Mani amasaha agenzanye na taxi ihagaze hano ku muhanda. Shaka amariza mbabarira, nta kindi nateguye cyo kwambara. Ubwo genda wambare tugende nyine nanjye. Shaka amariza mbabarira mani, amasaha yagiye. Mani wavuye, ngwino ushaka ikindi wambara. Ubundi turambarana turangana. Kamariza mbabarira. Shahu sha niyo nabonye mbangukiye niyo ndi bwambare, nta yindi nambara. Genda ushake ibindi wambara. Akuri gato. Kamari mbabarira. Ese wandekuye? Ese biseriye? Genda wambare tugende. Nose gahunda mfite noneho mureke mbabwire. Nose gahunda mfite abana yanjye niyo ufite. Wapi nawe nari mbonye gahunda nyine ndagira ngo tujyanirane. Shaka ikindi wambara bitari ibyo imikanzu yanjye. Noneho ndebera n'ukuntu wayigize. Nasize ngoroye ndebera ukuntu wangira ikanzu. Kamari ndekurayo. Ese mani waje ukamereza ikanzu yanjye? Amabyo. Ngwino tugende kamba. Mvaho. Ese ngwino. Shaka amariza mbabarira. Mani vayo. Shaka amariza ndimo ndakererwa. Se Kamari turarwana. Ese ubwo Tugiye rero kurwana none? Wandusha imbaraga, wandusha imbaraga. Yewe, ni prank, ni prank. Singiriya kamera ni prank. Ngaho basi mbabarira, uzukuremo, nakererewe, ndakwinginze, mbabarira. Wansuza abantu, ndahita gukora mu bazo. Kamari, mbabarira, nakererewe Mana, ndakwinginze. Wansuza abantu basi. Dore ndahita nabashuhuje. Guys, mwamubonye yaranyije, narantanye. Shana ukuri kw'Imana, mu mbabarire, nakererewe. Kamariza, mbabarira. Guys, bye bye bye. Kajya gukuramo iby'abandi batankura. Ubu ndongera neri pasi. Oya, ba witegura, ndahita nyigutera. Bye. Shamba. Guys, bye bye. Mukore subscribe, share, comment.